naragiye abana bakuze ari indushyi ntihata nagenda. Uyu utazi papa wawe urabizi ko umwana ava kuri papa n'ubundi na mama, wifuza kuba wamumenya ariko nta nubwo mwibuka. Ntabwo mwibuka. Byanteraga igikomere. Muri ibi bihe twibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni byiza ko dukomeza kwibuka twiyubaka ndetse duharanira ko bitazongera kubaho ukundi. Benshi muri twe dufite ibikomere n'intimba twatewe no kubura abacu. Mu cyegeranyo cy'uyu munsi ngiye kukugezaho ubuzima bushaririye umunyamakurukazi wa Kiss FM Antoinette Niyongira yanyuzemo we n'umuryango we nyuma yo gukura batazi se wishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ikaze rero gusabe gukanda kuri subscribe niba utarabikoze kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nitwa Oscar. Dushime. Nguha ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Urumva ye muri biremwa muntu bibiri ntago umuntu yakagombye kugusambanya utabishaka. Antoinette Niyongira ni umudamu ufite umugabo n'abana babiri. Ni umunyamakuru ukunzwe cyane mu gihugu, ahanini bitewe n'ijwi rye ryiza risa n'irisaraye rikurura imbaga nyamwinshi, hakiyongeraho rero uburanga n'inseko benshi birahira. Ibyo byose rero hakiyongeraho ubuhanga agaragaza mu kazi ke bigatuma arushaho kwigarurira imitima ya benshi. Byinshi ku rugendo rwe mu itangazamakuru n'ibindi bintu bidasanzwe kuri we nzabigarukaho mu gice cya kabiri cy'ikiganiro nzamukoraho. Ahubwo nonaha reka mbanze nkubwire ku buzima bushaririye yanyuzemo. Benshi mubona ku mbuga nkoranyambaga asa neza, ahora yisekera, yambara neza, aba ahantu heza, afite famiye nziza, mbese abayeho mu buzima bwiza. Mukagira ngo wenda niko byahoze cyangwa ubwo buzima bwiza yabuvukiyemo. Ariko nyamara siko bimeze. Wahamya ko yakuze ari umukobwa w'indushyi. Ubwo yaganiraga na Gerard Mbabazi mu kiganiro cye cyitwa Inkuru Yanjye, Antoinette yavuze ko kubera ubuzima butari bwiza yakuriyemo byatumye akurana ubwenge bumuruta. Mu yandi magambo, ibitekerezo yari afite byari bikuru cyane kurusha imyaka yari afite. Ibi rero byanamufashije kugira umuhate ukomeye wo gukora kugira ngo azave muri ubwo buzima bubi agire ubuzima bwiza. Ubwo yabonaga akazi kuri Radio Isango Star yari akiri muto cyane, agakobwa kakirangiza segonderi amashuri yisumbuye. Gusa ntiyabaga iwabo mu rugo kuko iwabo hari ku Kamonyi, yabaga i Kigali muri famiye. Akenshi umushahara wa mbere ariko by'umwihariko ku bakobwa, umukobwa ukirangiza yisumbuye ukiri muto nta bindi bitekerezo aba afite uretse ibyo kwambara neza, kugura amavuta ahenze n'ibindi bijyana n'ubwiza n'ibindi nk'ibyo. Ariko we siko yabigenje. Mu buryo butandukanye n'ubwa benshi, umushahara we wa mbere yahise agenda arahaha azana mu rugo aho yabaga. Hari ahantu muri famiye nabaga nagiye ngura imiceri, ngura amavuta, ngura ibiki kugira ngo kame mubone ko ndi guparatisipa, ntari parasite aho ngaho gusa. Ndabigura nk'umuntu wahembwe bwa mbere nyine, numva ndi fier, mvuga kame ahantu mba ndi guparatisipa. Nanga buriya kubaho ndepanda ku bantu cyane cyangwa mvuna abantu. Reka noneho twinjire mu nkuru nyirizina tumenye uburyo Anto yakuze bimugoye n'uburyo yabuze umubyeyi we muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Si ntago ari uburushyi buhambaye, ariko mama yakuze aturera twenyine. Papa wanjye yapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Yego. Turabana bane. Mama ntiyize. Urumva yagombaga kuturera, ntago mbese yarangije amashuri ngo avuge ngo mfite diplome ngende nsaba akazi ahantu. Yagombaga kuturera ko turi bane tukiga tukabaho. Urumva rero bisaba ko bisaba imbaraga zindi umubyeyi kugira ngo abana bave bakure babe abatwabaye ubu ngubu. Avuga ko gukurira muri ubwo buzima byamufunguye mu mutwe akiri muto, amenya ko agomba gutwara ubuzima bwe. Ntekereza rero ko iyo ukuze gutyo muri ubwo buzima ntabwo utekereza uvuga ngo reka njye kugura imyenda n'inkweto, ahubwo uvuga ati okay, reka mplaninge uku kwezi nibura mbe ndi shuwa ko mfite ibyo kurya, aho mba hameze neza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Niyo mpamvu rero mbese umenya ubwenge hakiri kare. Anto avuga ko papa we yapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994 ndetse we ngo nta n'ubwo amwibuka. Ikintu ibuka kuri papa wawe
ibyo byose apfukiye muto cyane mu genocide akora abatutsi imyaka ine ntabwo mwibuka ntabwo mwibuka birumvikana mundi mwana wese wapfushije umubyeyi gukura atabona se ndetse no kuba kugeza ubu atamwibuka ngo byaramuhungabanyije cyane bituma akurana igikomere gikomeye cyane urumva uyitazi papa wawe burabizi ko umwana ava kuri papa n'ubundi na mama wifuza kuba wamumenya ariko ukukura ugenda bihinduka abanambwira ko dusa cyane ubwo ntekeza ko ari ishuri yari yenkanye muri nge yahabayeho yenkanda si araza muri ngewe ntekeza rero ko ngenda mwumva mu makuru ntamuzi ariko bavuga ko yari umuhanga uvuga neza igifaransa cyane azi imibare cyane sinzi impamvu nge ntayizi gusa igitangaje yari kubivuga ubona yisekera rwose nta kibazo cyane ko n'ubundi mu buzima busanzwe akunze guhora yisekera ariko sinzi impamvu mara nisekera ngewe byambayemo nyine mara nseka ibintu byose mara nisekera avuga ko mbere byamuteraga igikomere ariko ubu yamaze kubyakira ubuzima bwarakomeje gusa byaranteraga shoke mbere birumvikana byanteraga igikomere nkavuga se kuki nge why me ariko uko nkura navuze aho kugira ngo playing the victim nubwo ababa bafiringa gutyo navuze ko ariko babiyumva ariko reka ndebe ubundi buryo mbaho sinzabihindura ntazagaruka reka none nige kubaho ubuzima nyine nirwanaho reka mvuge gutyo ariko ni igikomere mu kwirwanaho nk'uko udafite papa urirwa n'umubyeyi umwe ari we mama nawe atarize mbese adafite icyo nakwita nk'ibitangaza byo kumwitegaho birumvikana ko byari ibintu bigoye cyane ndetse na Antoinette ubwe byaramugoye byangoye kuko nabonaga uburyo ahangayitse avunika kugira ngo adushakire uko tubaho adushakire uko twiga mbese yaravugaga ati reka abana banjye babasha kubaho n'umubyeyi nawe wihagararaho cyane ati abana banjye babasha kubaho urumva yari papa akaba na mama nk'uko yajyaga bitubwiye avuga ati ndi papa wanyu ndi na mama wanyu nyine ubwo nta kundi mu byakire gutyo urumva rero nakuze numva ko ngomba gukora cyane ntekereza ko byashepe inzu wundi ubu ngubu numva ko ngomba gukora cyane ku buryo ubwo buzima wenda nakuriyemo hari ibintu bimwe n'umwana atabasha kubona kubera ubuzima urimo none ntazabasha kongera kububamo akomeza ashimangira ko ibyo byamufashije cyane bikamuremamo ikintu cy'umurava no gukora cyane kugira ngo azigeze ahantu hakomeye mu buzima byanteye imbaraga cyane nkavuga ngomba gukora ngomba kugira icyo nkora ngomba kwikorera ngomba gushaka ubuzima byanze bikunze ku buryo none Santo ubundi kubaho ntacyo ufite bimera bite kuko ubu hari umuntu uri kukureba nonaha akabona usa neza wambaye neza akaba yavuga ati uyu mugore yagezeyo kabisa yaratesiye ntagaze ubuzima bubi hari iki n'abantu urumva abantu bakumva kuri radio kuri televiziyo nyine bagakutekereza ukundi kuri social media dupostinga amafoto meza gusa amafoto twambaye neza gusa ntabwo wapostinga ifoto mbi cyane byanze ntabwo wapostinga ifoto waba uraye iyo wasohokanywe n'umuntu ahantu kuri simba aho ngaho wapostinga y'amafiriti n'ibindi byose twize mu twakuze mu buzima tushaka kwerekana ibyiza gusa ngira ngo ni umuco wacu nk'abanyarwanda ntabwo tuba dushaka umuntu tunyuzamo ijisho niko tuvuga ariko nyuma y'ibyo tubona twumva hari umuntu nkuko nawe struggling nkuko wakuze gutyo ntange niko nakuze ndacyari kuganira ku buzima bwa Antoinette Niyongira umwe mu banyamakuru bakomeye cyane ndetse bakunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda nkundi mwana wese wakuze atabona se birumvikana ngo hari nk'igihe yakeneraga ikintu runaka nyina ntabashe kukimubonera agahita avuga ati yaba papa yari ahari abakinguri n'igihe cyo kwibaza nyine igihe ukeneye icyo kintu ntubashe kukibona bati nibura mama yaba afite umuntu umufasha harukiye ariko cyahindutse ariko wakwibuka nyine ko adahari ukavuga toke mu ntangiriro z'ikiganiro wigeze kumva ko Antoinette afite abandi bavandimwe batatu kuko bavukana n'abana bane birumvikana rero ko byari ibintu bigoye cyane ku mubyeyi w'umumama byongeye utarize ntahazasaba akazi kubona uburyo bwo kurera abana bane bose bagakura neza bakiga bakaminuza ariko mu rugendo rukakaye rw'ubutwari bwinshi yabashije kubarera neza barakura imana nayo ibaha umugisha bamwe banavamo abantu bakomeye cyane kuko uretse Antoinette Niyongira
afite na mukuru we nawe bavuye mu munyamakuru ukomeye cyane w'icyamamare ndetse w'umuhanga witwa Anne Marie niwe mwiza abenshi muramuzi akorera igitangaza makuru cya Kigali Today by'umwihariko kuri Keti Radio aho nawe akunzwe mu biganiro bitandukanye nka ubyumvute urukumbuzi n'ibindi anaherutse gutwara igihembo cy'umunyamakuru uvuga rikijyana muri Rwanda Influencer Award mu cyiciro cy'abanyamakuru ba radio sinubwa mbere yaratwaye ibihembo kuko n'umwaka ushize ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu 2021 Anne Marie yegukanye igihembo cy'ikiganiro cy'umwaka mu bihembo byatanzwe umuhango wo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubwisanzure bw'itangazamakuru kayo nguko rero uyu ni umusozo w'icyegeranyo cy'uyu munsi cyagarutse ku buhamya bw'umwihariko bwa Antoinette Niyongira nakita nk'igice cya mbere kuri we kuko noneho nzabategurira igice cya kabiri ku buzima bwe bwite n'urugendo rwe mu itangazamakuru uburyo aje guhura na Jean Lambert Gatare wamwije mu itangazamakuru akiri akana gato uburyo ateretanye n'umugabo we bwa mbere uburyo nyuma yo kubyara yagize indwara y'agahinda gakabije cyangwa se depression n'ibindi byose wakifuza kumenyaho kora subscribe niba ari ubwa mbere udusuye kugira ngo ibyiza nk'ibi bijye bikugeraho umunsi ku munsi nitwa Oscar dushime naho butaha Imana barinde dukomeze kwibuka twiyubaka